turabakiriye kuri channel ya gusenga everyday tubifurije umwaka mushasha wa 2021 nkuko mubibona kuri kamera turi kumwe n'umushitsi pasteri professeur Mazibirego Pierre niwe mwigisha dufite uyu munsi agiye kutwigisha igitabo cy'Ijisho Yohana igitabo cy'Ijisho Yohana gifite ifunguzo eshanu urufunguzo rwa mbere n'urufunguzo rw'amatorero urufunguzo rwa kabiri n'urufunguzo rw'intambara urufunguzo rwa gatatu n'urufunguzo rw'ubutegetsi bukomeye urufunguzo rwa kane n'urufunguzo rwa maraya n'irimbuka rya Babuloni urufunguzo rwa gatanu n'urufunguzo rwo kugaruka kwa Kristo pasteri tugwaye kaze muri higaniro kaze pasteri akoze tubanze dusenge imana mbere yo kugira ngo twinjire mu ijambo ryayo twamagare gutabarwa kuva kuri yo mana turagushimiye turaguhimbaje icyubahiro ni icyawe ikuzo ni ibyawe mugabe w'amahanga niwe waduhamagaye kugira ngo tugere aha hantu niwe watwiyeretse twari twarazimiye nk'impabe ariko uratwemerera nyagasani kugira ngo twinjire mu nzu yitiriwe izina ryawe ibyo turabigushibiye uyu mwanya mwiza wo kugira ngo twamamaze ishimwe ryawe kuko turi abatambyi b'ubwami ishanga ryera kugira ngo twamamaze ishimwe kuko waduhamagaye turi imbere yawe rero mana kugira ngo tuganire aya magambo y'ubwiru wigaragaze nk'imana kandi ube muri twe kugira ngo ijambo ryawe risho kwamamara mu mahanga yose abantu bose bazimiye barushaho kumva ubutumwa bwiza n'abahindutse bose barushaho kumva impuguro ziturutse mu gitabo cy'ubuhanuzi mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu amen. Tugiye kuganira igitabo cy'Ijisho Yohana nk'uko mwene data Edward amaze kubivuga igitabo cy'Ijisho Yohana ni igitabo cyiza cyane kitubwira ibyimenyetso by'iminsi y'imperuka cyane cyane uko abakirisito b'iminsi y'imperuka bakwiye kwitegura bagahora igihe cyose bari maso nk'uko rero abivuze iki gitabo kigizwe n'imfunguzo eshanu urufunguzo rwa mbere turaganira ku rufunguzo rw'itorero urufunguzo rwa kabiri turaganira ku rufunguzo rw'intambara urufunguzo rwa gatatu turaganira ku rufunguzo rw'ubutegetsi bukomeye urufunguzo rwa kane turaganira kuri maraya n'irimbuka ry'i Babuloni urufunguzo rwa gatanu turaganira ku kugaruka kwa Yesu Kristo ijambo ry'Imana rivuga igice cya mbere ngo hahirwa turasaba mwene data rero adusomere ayo magambo ibyahishuye igice cya mbere umurongo wa mbere kugeza umurongo wa gatatu reka dusome mu izina rya Yesu ibyahishuwe nayo Yesu Kristo ibyo Imana yamuhereye kugira ngo yereke imbata ze ibikwiye kuzabaho vuba agatuma marayika we nawe akabimenyesha imbata ya Yohana uhamya ibyo yabonye byose iri jambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu Kristo hahigwa usoma amagambo y'ubuhanuzi hahigwa n'abayumva bakayitondera ibyanditswe muri bwo kuko igihe kiri bugufi amen amen hahirwa usoma amagambo igitabo cy'ubuhanuzi hahirwa umuntu ufata igitabo cy'ibyahishuwe akicara agasoma agatekereza hahirwa utega amatwi akumva kuba musomera igitabo cy'ubuhanuzi ariko ngo hahirwa n'uwitondera ibyanditswe mu gitabo cy'ubuhanuzi nuvuga ngo hahirwa ushira mu ngiro aya magambo aturutse mu gitabo cy'ubuhanuzi aya magambo mu gitabo cy'Ijisho cyanditswe na Yohana niwe Yohana mwene Zebedayo hari ba Yohana benshi nibyo biragaragara ntabwo ari Yohana umubatiza ntabwo ari Yohana w'umutambyi ntabwo ari Yohana wahimbwe Mariko ahubwo ni Yohana mwene Zebedayo umwe watoranijwe mu ntumwa 12 za Yesu Kristo rero atanga ubuhamya ahangaha avuga ati hahirwa igitabo kigize n'abahirwa benshi bagera kuri 7 igice cya mbere umurongo wa gatatu aravuga ngo hahirwa abasoma amagambo y'igitabo cy'ubuhanuzi ariko urebye igice cya 14 umurongo wa 13 aravuga ngo hahirwa abapfa bapfiriye mu mwami
urebye igice cya 16 umurongo wa 15 haravuga ngo hahirwa urinda imyambaro ye kugira ngo atagenda yambaye ubusaba kareba isoni bwambure bwe. Usomye ibyahishuwe 19 umurongo wa 9 haravuga ngo hahirwa abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama. Ibice rero 22 umurongo wa 7 haravuga ngo hahirwa ubika amagambo igitabo cy'ubuhanuzi. 22 umurongo wa 14 haravuga ngo hahirwa abamesera ibishura byabo kugira ngo bemererwe kwegera cya giti cy'ubugingo kandi banyure mu marembo bijire muri rwa rurembo. Bene data rero abahiriwe ni bande? Abahiriwe ni abantu basoma ubuhanuzi bw'iki gitabo. Abahiriwe ni bande? Abahiriwe ni abitonda igihe cyo gupfa bagapfa bapfiriye mu mwami Yesu Kristo. Abahiriwe ni bande? Abahiriwe ni abantu baba maso bakarinda imyenda yabo kugira ngo batagenda bambaye ubusa. Abahiriwe ni bande? Abahiriwe ni abatorewe ubukwe bw'umwana w'intama. Abahiriwe ni bande? Abahiriwe ni abafite uruhare ku muzuko wa mbere. Abahiriwe ni bande? Abahiriwe ni abazigama amagambo y'igitabo cy'ubuhanuzi kuko igihe kiri bugufi. Ariko ku iherezo ijambo ry'Imana ravuga ngo hahirwa abamese ibishura byabo kugira ngo begere cya giti cy'ubugingo banyure mu marembo binjire muri rwa rurembo. Yohana uwo rero atanze ubuhamya yari mu kirwa cy'Ipatimo. Ijambo ry'Imana muri Bibiliya y'Igifaransa yabise ngo ivuga ko ari egizire, ni ukuvuga ngo ntabwo bari bafungiyemo nk'uko bamwe babitekereza, ahubwo kwari uguhunga k'umutekano w'abakristo b'icyo gihe. Ntabwo yari wenyine, abakristo bari benshi, ariko agirirwa amahirwe yo kugenderwa kuri uwo munsi. Nizo mpamvu avuze ku murongo wa 9 igice cya mbere ati: njyewe Yohana musangiye amakuba no kwihangana biri mu mwami Yesu, nari mu kirwa cyitwa Ipatima bampora ijambo ry'Imana no guhamya kwa Yesu. Avuga ati: ku munsi w'umwami numva inyuma yanje ijwi risa n'iry'impanda. Turaganira igiyabanze ku munsi w'umwami. Umunsi w'umwami yashatse kuvuga ntabwo ari umunsi wo kuzuka kwa Yesu. Umunsi w'umwami yashatse kuvuga ntabwo ari umunsi w'urubanza cyangwa umunsi wo kugaruka kwa Yesu. Umunsi w'umwami yashatse kuvuga ntabwo ari umunsi twakirijwemo. Abera b'Imana iyo bakirijwe baravuga ngo sinzibagirwa umunsi nakizwaga, nawe ukakubera umunsi w'umwami. Ariko yashatse kuvuga umunsi w'umwami ari wo munsi yari yagenderewemo. Ntabwo rero yari wenyine, bari benshi, ariko agirirwa ubuntu bwo kugenderwa n'Uwiteka. Asohora aya magambo hano ku gice cya 2 umurongo wa 8 havuga ijambo riva ngo ndi Alpha na Omega. Alpha ni ijambo risangiye Yesu na Se. Igice cya 2 umurongo wa 8 ndi Alpha na Omega ni ku mwami Imana avuga. Ariko ibice 21 umurongo wa 6 aravuga ngo ndi Alpha na Omega, ni kwiyicaye kuri ya ntibivuga ubwo ni Imana. Ibice 22 ku murongo waho wa 13 aravuga ngo ndi Alpha na Omega kuko ndaza kubanzanye n'ibicu, ni Yesu Kristo uvuga aho ngaho. Umwanditsi rero ni Yohana mwene Zebedayo. Abantu benshi bashidikanije kwemera iki gitabo mu bitabo byahumetswe n'Imana kuko ibitabo byanditswe by'isezerano rishya by'ibyahishuye byari byinshi. Hari ibyahishuriwe Yohana bya kabiri, hari ibyahishuriwe Petero, hari ibyahishuriwe Pawulo, hari ibyahishuriwe Zakariya, hari ibyahishuriwe Baruku, hari ibyahishuriwe Mariya. Ibyo bitabo byose kuko byari umubumbe w'ibitabo by'ibyahishuwe kugira ngo baze gukura mu iki gitabo bemeza neza ko cyahumetswe n'Imana, byatwaye igihe kirekire. Abaje n'aba bitorero nka Irene, nka Marite, nka Juste Mariti, nka Origene bakiganiriyeho bavuga ko igitabo cyahumetswe n'Imana. Ariko nka Zwingiri na Marite Rutere, abo bo bashidikanije kwitabo cyaba kitarahumetswe n'Imana ku mpamvu ko ibyitabo byinshi by'ibyahishuwe byari biri imbere yabo. Ibyo bitabo rero nko muri bibliotheque ngari ya YRPG
ushobora kubona ibitabo bikomeye ukabonamo ibitabo byanyegejwe bitabasha kubwirizwa mu rusengero ariko by'abantu bashobora gusoma ku mwihariko wabo kugira ngo bamenye amakuru y'ibyabaye mu gihe cy'itore. Ubwo rero ibyashure Yohana ya mbere cyaremewe nk'icyahumetswe n'Imana. Ubwo ni Yohana wabaye intumwa ya Yesu wacanditse. Hariya ku murongo wa 12 avuga uko Yesu yaje kumwihishurira. Mwene data adusomere igitabo cy'ibyahishuye igice cya mbere umurongo wa 12. Turasoma mu izina rya Yesu. Nuko mpindukizwa no kureba ijwi ryavugana nanje, mpindukiye mbona ibitereko by'amatabaza birindwi by'izahabu, kandi hagati y'ibyo bitereko by'amatabaza mbona usa n'umwana w'umuntu yambaye igishura kandi yambaye umushumi w'izahabu mu gituza. Umutwe we n'umushatsi we byeraga nk'ubwoya bw'intama bwera cyangwa cya sheregi, n'amaso ye yasa n'ibirimi by'umuriro, ibirenge bye bisa n'umuringa n'umuteke utunganijwe n'umuriro wo mu ruganda, n'ijwi rye ryari rimeze nk'amazi menshi asuma. Ijwi ryaremeze nk'amazi benshi asuma. Mu buhanuzi amazi menshi ni abantu. Umuringa w'umuteke ni ikimenyetso cyo kunesha, naho ubwoya bw'intama ni ishusho ya Kristo yo kwicisha bugufi. Noneho rake umushumi mu gituza byagaragazaga ukuri kwari muri Kristo Yesu. Amaso asa n'ibirimi by'umuriro byagaragaza ko azaza mu buryo bw'umucamanza. Noneho rero Yohana ni ko Yesu yamwihishuriye, abona umwana w'umuntu. Umwana w'umuntu ni Yesu. Abona ibirenge by'umuteke nuba ngo agaragaza kunesha. Abona yumva amajwi asuma nk'amazi menshi bigaragaza noneho abantu benshi. Noneho abona umushumi mu gituza ukuri kwari muri Kristo Yesu biramugeraho. Noneho aravuga ngo ibitereko by'amatabaza birindwi byashushanyaga amatorero muri rusange, ariko itorero mu buryo bwuzuye kuko karindwi ni igishitse. Iyo bavuga ngo amatorero yo muri Aziya ni ishusho y'itorero rizanyuramo bakarishyira mu ntambwe ndwi z'ayo matorero. Na nizo mpamvu amaze kumva ijwi rivugira inyuma y'impanda ryamuhaye uburenganzira kugira ngo icyo ubonye andika. Wohereza amatorero arindwi yo muri Aziya, itorero ry'i Efeso, itorero ry'i Simuruna, itorero ry'i Perugamo, itorero ry'i Tuwatira, itorero ry'i Sarudi, itorero ry'i Philadelphia, itorero ry'i Laodikiya. Ayo matorero yose uko ari arindwi yashushanyaga intambwe ndwi z'itorero rizanyuramo kuva ku kuvuka ku munsi wa Pentekote kugeza ku kugaruka k'umwami wacu Yesu. Ubwo ureba itorero arirebera muri ubwo buryo burindwi. Ushobora kureba itorero ukaribonamo Efeso ukurikije ibimenyetso byaryo. Ushobora kureba itorero ukaribonamo Simuruna ukurikije ibimenyetso byaryo. Ushobora kureba itorero ukaribonamo Iperugamo ukurikije ibimenyetso byaryo. Ushobora kureba itorero ukaribonamo Ituwatire ukurikije ibimenyetso byaryo. Ushobora kureba itorero ukaribonamo Isarudi ukurikije ibimenyetso byaryo. Ushobora kureba itorero ukaribonamo Philadelphia ukurikije ibimenyetso byaryo. Ukareba itorero ukaribonamo Laodikiya ukurikije ibimenyetso byaryo. Ubwo rero ijambo ry'Imana riravuga ngo hahirwa umuntu usoma amagambo y'igitabo cy'ubuhanuzi, hahirwa n'utega amatwi bakakimusomera akumva amagambo aturuka muri bwo, hahirwa n'uwitondera amagambo yanditswe mu gitabo cy'ubuhanuzi kuko igihe kiri bugufi. Igitabo cy'ibyahishuwe rero kiduhesha uburyo bwo kwitegura kugaruka kwa Yesu, kuko ngo twaganiriye mu rufunguzo rwa gatanu
tuzagarira mu kugaruka kwa Yesu nibwo tuzareba uburyo umukristo nyakuri akwiriye guhora yiteguye kugira ngo atazatungurwa. Ubundi ijambo ry'Imana ntabwo rivuga ko abakristo bakwiriye gutungurwa. Usomye Abatesaloniki ba mbere igice cya gatanu ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa kane havuga ko umunsi wo kuza k'umwami Yesu Kristo uzaza koko nk'umujura. Ubwo abantu bazaba bavuga ngo nta mahoro nta kibazo, ariko hepfo aravuga ku murongo wa kane ngo ariko mwebwe bene data ntabwo muri mu mwijima kugira ngo umunsi wo kugaruka kwa Yesu uzabatungure nk'umujura, ahubwo be muri abana b'umuco mugendera ku bimenyetso. Iyo bimenyetso bigaragaye rero umukristo aba ari maso aritegura, ntabwo umukristo rero atungurwa. Umukristo igihe cyose ahora yiteguye, ashobora kuza none cyangwa ashobora kuza ejo cyangwa ashobora kuza nimugoroba, ariko umukristo nyakuri agendera ku bimenyetso agahora yiteguye kugira ngo ejo adatungurwa. Yesu rero azaza nk'umujura ni ku banyamahanga kuko batamwiteguye azabatungura, ariko abera b'Imana bazaba barategereje, bazaba bariteguye, bazaba barakurikije ibimenyetso Yesu azaza babizi. Yohana rero ari mu kirwa cy'Ipatima agira amahirwe yo guhura n'umwami Yesu, nawe umubera umunsi w'umwami. Umunsi w'umwami ni umunsi wagenderewemo. Umukristo ashobora kugira ibihe byiza Yesu akamuganiriza akumva ijwi akumva ubushake bw'Imana. Muri icyo gihe iyo hari ibyo ahishuriwe by'ubuzima bwe bw'ubugingo bwa none, icyo gihe aba yageze ku munsi w'umwami. Ubwo rero turaganira ku rufunguzo rw'itorero. Yohana amaze guhabwa uburenganzira bwo kwandika, yabonye ko agomba kubyohereza amatora arindwi yo muri Aziya. Ayo masantere cyangwa se ibyo birororo byabagaho, ariko babishushaniza kuvuga ngo bigaragaze ku itorero rizanyura mu ntambwe ndwi dukurikije amazina y'ayo matorero. Kandi ayo mazina yose asobanura ibyabaye kuri ayo matorero. Itorero rya mbere ni itorero rya Efeso. Itorero rya Efeso ryashushanyaga kureka. Hari ijambo ry'Imana rivuga ngo wandikire marayika w'itorero rya Efeso uti: nzi imirimo yawe, nzi umuhati wawe, nzi kwihangana kwawe, nzi nuko utihanganira abanyangeso mbi, nzi nuko uzi kugenzura ukabona ko abahanuzi bita abakozi b'Imana ariko ari abanyabinyoma, ariko nzi yuko wanga inyigisho z'abanikorayite ariko mfite icyo mugayaho. Itorero ryitangira ku munsi wa Pentekote kuko ryahagurukanye umurava, ariko aya matorero uko ari arindwi yo muri Aziya hari ishusho yayo yo mu isezerano rya kera, akaba n'ishusho yo mu isezerano rishya. Usomye Yeremiya kabiri umurongo wa kabiri havuga ukuntu Abisirayeli bari kuva mu Egiputa bahagurukanye umurava bishimiye kuva mu gihugu cy'uburetwa. Ijambo ry'Imana riravuga ngo bageze mu butayu mu gutegeka kwa kabiri ibice n'umunani umurongo wa mbere kugeza kwa munani no gutegeka kwa kabiri ibice umurongo wa mbere kugeza kwa kane havuga ko bahuye n'akarengane gakomeye, bahura n'akaga baratezuka. Nizo mpamvu itorero ryo mu butayu rishushanya itorero ry'isimuruna. Ubwo rero itorero rya Efeso mu kureka, ijambo Efeso rizingiye mu ijambo ry'ikigiriki gisobanura ngo kureka. Icyo mugayaho ni uko aretse urukundo rwa mbere, urukundo ni rwari ruhatse byose mu itorero ry'intumwa rigitangira. Barasengaga, baraganiraga, baririmbiraga hamwe, basangiraga ibyo kurya byera bagasangira n'ibyo kurya by'umwuka, basangiraga iby'ubuzima bw'icyo gihe, nta wakenaga muri bo, buri wese yahabwaga uko akennye. Bakomeza gusangirira hamwe, bagasengera hamwe, bagasangirira hamwe, ariko haza kuza ikibazo cy'uko abantu batari banganya amaboko, abakire n'abakene baza kugirana amashari. Haza kuzana ikibazo cy'amoko mu itorero rya Efeso. Noneho abakene bakaba bakeneye kurya,
badatanga amafaranga kuko ijambo ry'Imana ryari itegetse ngo buri wese agenda gurishe ibyo afite azane impiya ku mafara ku birenge by'intumwa abantu bose basangirire hamwe buri wese aryo kwakenye barabikoze ariko bigeze hagati bamwe baracogora batagiye gusangira ibyo kurya barazana ubutunzi bwabo ariko bageze hagati bamwe batangira kugabajya Satani arabosha arabashuka akababwira tese uragurisha isambu yose yajane kubirege by'intumwa musangirire hamwe hari abazi yaho nibwo ikibazo cha Anania na Safira chaje kuba noneho baragenda bagurisha isambu yabo bagabanya kubiguzi babahaye bajana igice cifeza kubirenge by'intumwa noneho Petero yuzuye umwuka wera arabibona ahamagara Anania ati Anania aya mafaranga uzanye niyo babahaye kuri ya sambu aravuga ati nawe baduhaye yikubita hasi Safira yari yasigaye inyuma ijambo ry'Imana ravuga ngo nk'amasaha atatu nibwo Safira yaje asanga umugabo bagiye kumushingura noneho Petero yegera Safira ati Safira turi abana b'Imana kandi turi mu nzu y'Imana umugabo wawe ageza aha aduhaye amafaranga mwagurishije ya sambu ngaya niyo babahaye turi imbere y'Imana Safira ati niyo baduhaye ako kanya Petero aramwerura ati ibirenge byagiye guhamba umugabo wewe itegure bije kugushingura yikubita hasi baraza bajana umurambo none itoro rya Efeso kuko ryagiraga abakene n'abakire abakire batangaga imari yabo bagira igihe batishimira ko abakene basangira nabo abakene bakaza mbere kugira ngo barye hari ifunguro ryera Yesu yatanze atangiye gaburo Paulo yabyanditseho mu Bakorinto ba mbere igice cya 11 hari utangire ku murongo wa 17 ugaheza ku murongo wa 26 havuga ko hari igaburo ry'ibyo kurya ryabanziriza igaburo ryera abantu babanzaga kurya bagasangira bamara gusangira bagatangira igaburo ryera Yesu Kristo abwira Yuda ngo uwo turi buhurize ukuboko mu mbehe uwo ni uri bungabanire ntabwo yavuga igaburo ryera ahubwo yavuga igifunguro ryabanziriza igaburo ryera kugira ngo abantu baze bamenye abakene barimo basangira ibyo kurya by'umubiri nibamara gusangira ahasigaye baje kwigaburo nibyo Yesu yavugaga Paulo rero avuga ati iyo tugeze kwigaburo ryera turangije ibyo kurya byo gukundana babyitaga repa agape agape nubango ibyo kurya byo gukundana basangiraga mbere y'igaburo ubwo noneho rero hari abasahuranwaga kuko batabigiraga iwabo Paulo aravuga ati ntabwo ibi byo kurya bibanziriza igaburo ari ibyo kurya byo guhagira hano ahubwo ibi byo kurya ni ibyo kugaragaza igikorwa cy'urukundo kugira ngo twegerane ku meza y'umwami ntacyo dupfa nta kizinga hagati yacu ubwo rero bamwe bagasahuranwa kugira ngo bahaze imibiri yabo noneho Paulo arababwira ngo rero uko atari ibyo kurya kugira ngo duhagiremo ushaka kurya ngo ahabwe uko ashaka aryiwe ni ibyo kurya byabanziriza igaburo Paulo yavugaga babyitaga agape repa agape ubwo noneho rero itoro rya Efeso niho ryakwiye intege nke noneho aravuga ngo nzi imirimo yawe nzi umuhati wawe nzi kwihangana kwawe nzi yuko utihanganira abanyangeso mbi nzi yuko uje kugenzura ukabona abanyabinyoma ukamenya ko ari abanyabinyoma katari abakozi nzi yuko wihanganiye kubabazwa warenganirijwe gukiranuka ariko nzi yuko wanganiye inyigisho zaba Nikolayite izo nanjye nanga iryo ryo hari ijwi ry'Imana noneho rero aba Nikolayite na ni itsinda ryabagaho mbere y'ikinyejana cya mbere nko mu kinyejana cya gatatu mbere ya Yesu Kristo bigishaga gusangira byose ariko bagasangira n'ibidasangirwa ni koko bagasangira ibyo kurya bagasangira ibinyobwa bagasangira n'ibiganiro ariko bagategeka ko bishora mu bigirwamana ndetse hakaba n'ubusambanyi bukabije butigeze kubaho mu Banikolayiti izo mpamvu ijwi ry'Imana ryavuze ngo nzi imirimo yawe nzi kwihangana kwawe nzi umuhati ufite
ziyuko zikugenzura abiyita intumwa atarizo ziyuko arenganirwe izina ryanje ariko nziyuko ufite kwihangana ziyuko irindi nyigisho z'abanikorayiti izo nanje nanga zari inyigisho z'amarorerwa ndetse n'abakristo bamwe b'ikinyegana ca mbere zaje kubakurura bazinjiramo kugusangira byose basangiraga n'ibidasangirwa bamwe bagakururwa nabyo ubwo ijwi ravuga ngo uri Efeso kuko aretse urukundo rwa mbere. Yohana rero abona yabonye ibitereko by'amatabaza birindwi byashushanyaga amatorero abona inyenyeri ndwi zashushanyaga abamarayika barindwi cyangwa abashumba b'ayo matorero. Ubwo noneho rero itorero rya Efeso ry'isezerano rya kera n'Abisirayeli bari kuva mu Egiputa bafite umurava n'urukundo bashaka kwinjira mu gihugu cy'isezerano bataza amakuba bazahurira nayo mu butayu. Na isezerano risha itorero rya Efeso ni itorero ry'ikinyejana cya mbere. Itorero ry'Imana ryavutse ku munsi wa Pentekote. Bagira imbaraga, impano zirakora mu itorero. Kuko uyu munsi ari amatorero n'ubundi menshi bemera ko impano zikora. Hari n'andi matorero batemerera impano ko zikora, ariko andi matorero yemera ko impano zikora. Ubwo rero impano zayo biyitorero kuva mu kinyejana cya mbere kugeza uyu munsi si wa none. Nubwo habaho ubuyobozi busanzwe ariko impano ni ingenzi. Zakoze mu kigera cya mbere zubatse itorero basengaga iminsi cumi ariko ijambo risohotse mu kanwa kabo rikihanisha abantu barenze ibihumbi bitatu ibihumbi bitanu bikihana kuko bari basenze igihe gihagije babaga biyegereje Imana igihe gihagije babaga bitunganije nta kizinga kibabonekaho baja kuvuga ijambo ry'Imana rikihanisha rubanda ibihumbi bitatu bikihana. Ryari itorero rya Efeso. Ubwo itorero ry'isi muri na rero mu isezerano rya kera bageze mu butayu bahura n'akaga batari bariteguye. Barababazwa, bararira, baraboroga, ndetse abenshi bari bifuje gusubira mu gihugu cya Egiputa ariko abari bahagaze neza bakomeje kugukiranuka kwabo bamwe bagwa mu butayu. Uko bahagurutse bari mu Egiputa usomye kuva ibice 12:37 hatubwira ko bahagurutse bari ibihumbi 600,000 uretse abigenza gusa bari ibihumbi 600,000 abatigenza batari mu ruvango abandi bari mu mugongo ariko ubutayu bwarabayunguruye abari bakuru bose bashirira mu butayu uretse Yosuwa na Kalebu mu bavuye mu Egiputa nibo babashije kugera mu gihugu cy'isezerano kugira ngo isezerano ry'Imana rizabone abarivugaho. Ntabwo Imana yari gusibanganya ubwoko bwayo bwose kugira ngo ubuhamya bwa bamwe buzaboneke bageze mu gihugu cy'isezerano. Imana rero igihe cyo guhana abantu basenze ibigirwamana ntabwo yaheraga ku bana bato b'umwaka w'imyaka ibiri ahubwo abana bageze ku myaka 19 yaravuga ati ni koko baramije ibigirwamana ariko boheje n'ababyeyi babo. Usomye kubara ibice 12:29 aravuga ngo abafite imyaka 20 bose kuzamura imirambo yabo irambarara mu butayu kuko batabashiye kwifata. Itorero ryaruhijwe ryagize ikibazo cy'akarengane ko mu butayu niryo ryitwa Simurna. Efeso bisobanura kureka, Simurna bisobanura ishangi. Ryahumuriye Imana neza kubihanganye bakomezanya umurava wabo bambara hafi iminsi myinshi imyaka irenga 200 ariko mu butayu ho bamaze imyaka 40 bazerera kugira ngo babandi basenze ibigirwamana babyibukaga byo mu Egiputa bashirire mu butayu be kuzabigeza mu gihugu cy'isezerano batacanduza. Imana rero yagiranye ikiganiro na Mose bageze mu butayu. Mose yagiye kubonana n'Uwiteka. Urebye mu gitabo cyo kuva ibice 32:16-13 Mose aganira n'Uwiteka aratinda. Abisirayeli babwira Aroni bati mwene nyoko azatugezayo yatinze sinzi uko yabaye. Turemera indi mana yo kwitegereza mu gihugu cy'isezerano. Aroni abonye bamuzengurutse
arabategeka bakura impeta mu matwi barazirebamo ikimasa noneho bose baragipfukamira bati nguwite imana yanje yambwiye mu gihugu cy'uburetwa cya Egiputa Uwiteka yarareba guko bapfukamira ibigirwamana ariko Uwiteka abona ibimenyetso yakoreye imbere ya Farawo babireba ikabakura mu maboko y'Abanyegiputa barabyibagiwe akanya gato uburakari buraza Uwiteka aravuga ngo reka uburakari bwanjye bubagurumaneho ngiye kubarimbura weho nzaguhindura ubwoko bikomeye bwo yaganiraga na Mose ariko Mose aravuga ati Mana urabona uko twabakuje mu Egiputa mu buryo buruhishe wabakuje amaboko akomeye cyane imbere ya Farawo kandi Farawo yabahambirizaga ko nta gihugu cy'isezerano giteba amatanu ubuki Farawo aravuga ngo ni ukugira ngo babajyane nibagera mu misozi mirebire babatsinda aho ngaho urabyibuka none nibagwa mu butayu Farawo arabashoje isezerano rye aravuga ati sinababwiye nabwiye ko Imana na Mose bazabatsinda mu nzira batazabagezayo none mana ibuza kurakara kwawe ibuza uburakari bwawe ijambo ry'Imana aravuga ngo nuko Uwiteka ibuza uburakari bwe arabababarira urugendo rurakomeza bahuye n'akaga gakomeye mu itorero ry'isimuruna none rero mu itorero ry'isimuruna mu kinyejana cya kabiri n'icya gatatu bahuye n'akarengane urabona Yesu atangiza umurimo hamwe n'itorero ry'intumwa hari mu kinyejana cya mbere hari ku butegetsi bw'Abaroma ariko uko bakomeje gutera imbere mu murimo w'Imana batera imbere mu by'umwuka niko byakomeje kubagamira ba Kayisari bariho icyo gihe ni ukuvuga ngo hari akarengane kakongejwe mu kinyejana cya mbere na Kayisari Nero yica Abakristo uburyo butandukanye batera ibinyamaswa zibarya ari bazima abenshi bajugunye mu itanara ry'umuriro abenshi bakerejwe inkerezo nibuka rimwe Nero ashaka kugira ngo yice Abakristo abamare burundu yafashe agace kamwe kumurwa w'i Roma aragatwika kugira ngo ashinje Abakristo ko basenga nijoro ariko batwika amazu bakeye mu gitondo ko yari yabikoze yirengagije abamukomokaho basanga umurwa agace kamwe kari gucumba baravuga bati byatewe nande bati mukore yangete ni baba Kristo batubesha ngo bagiye gusenga bamara kujya gusenga bakaca bugire bwa nyuma bagatwika amazu bamara gutwika amazu bakireguza ngo bari bagiye gusenga amahanga mu burenganzira bwo gukomeza karengane ni haba Kristo barenganijwe Yesu yabambwe ku bwa Tiberio ariko Paulo yapfuye ku bwa Nero na Petero ni ku bwa Nero nubango yari umwami w'abami w'i Roma ku bwa rutegetsi bw'i Roma ariko barenganije abakirisito mu buryo bukomeye rero itoro bise Simuruna bashatse kuvuga ngo ishangi kuko abatarabashe gutezuka nibo babashije kugera igihe cy'iherezo ryiza turareba ibyahishuye igice cya kabiri mwene data turebere iryo jambo murongo wa munane kugeza kwa cumi n'umwe turasoma mu izina rya Yesu urwandiko rwandikiwe ab'Isimuruna wandikire marayika w'itorero ry'Isimuruna uti uwa mbere ari nawe w'imperuka wari warapfuye none akaba ari muzima aravuga aya magambo ati nzi amakuba yawe n'ubukene bwawe ariko rero uri n'umutunzi nuko utukwa nabiyita Abayuda nyamara atari bo ahubwo arabasinagogi ya Satani nutinye ibyo ugiye kuzababazwa dore Satani agiye gushira bamwe muri mwe mu nzu y'imbohe kugira ngo mugeragezwe kandi muzamara iminsi cumi mubabazwa ariko uje ukiranuka uzageze kugupfa nanje nzaguha ikamba ry'ubugingo ufite ugutwi niyumve ibyo umwuka abwira amatorero unesha ntaco azatwagwa n'urupfu rwa kabiri amen twibutse mu kinyejana cya mbere kuko ari ingoma y'Abaroma nayo Kayisari wa mbere
Auguste we yabayeho acura igihe cye itorero ritaratangira ariko Tiberio niwe itorero ryatangiyeho Tiberio aza gusimburwa n'uwitwa Caligula Caligula simburwa n'uwitwa Claude Claude aza gusimburwa n'uwitwa Nero Nero aza gusimburwa n'uwitwa Galba Galba aza gusimburwa n'uwitwa Otto Otto asimburwa n'uwitwa Vitellius Vitellius niwe asimbuwe na Vespasie Vespasie ari Kaisar umwami w'abami icyo gihe mu mwaka wa 70 umwana witwa Titus yari umukuru w'ingabo nibwo i Yerusalemu hashenywe ubwo no kuvuga ngo Kaisari Vespasie yumvikana n'umwana we Titus umukuru w'ingabo kugira ngo basenye Yerusalemu iyo nami turutse kuri Titus kwa yaravuze ati abakristo ntabwo muzabashobora barabishe mu gihe cya Claude barishwe mu gihe cya Nero ariko baracariho baracaboneka ingamba nziza zo gukura abakristo rero nuko twasenya aho bavuga ubutumwa baturuka umuvuga ubutumwa wese yo bamufashe babona turuki Yerusalemu umuvuga ubutumwa wese babonye akaba turuki Yerusalemu ingamba nziza nuko aho baturuka hatwikwa kugira ngo he kuzongera kuva umuvuga ubutumwa ubwo umurwa Yerusalemu barahubwo tari mu mwaka wa 70 Kaisari yari Vespasie umukuru w'ingabo yari Titus batwika umurwa Yerusalemu ariko kuko hari abantu benshi ntabwo bashoboye kubica bose nkuko bifuzaga itoro rigumaho kugira ngo risohoze amasezerano yaryo Yesu yavuze ngo na uri Petero kae nange zuba kitoro kuri urwo rutare amarembo y'ikuzimu ntazarishobora ni ukuvuga ngo hagize ababacika barasimbuka bagiye kumva babanye ati Yerusalemu yabaye amatongo yabaye umuyongwe bumva ngo hari abari kuririmba hirya babavuga butumwa itoro rigumaho kugeza icyo gihe Vespasie asimburwa na Titus akomeza akarengane cy'itorero nibwo noneho haje kuza Domitiani ariwe wateje ibibazo mu itorero igihe cya Yohana Kaisari Domitiani yatangiye kuyobora muri 81 kugeza muri 96 ubwo guhungira mu kirwa cy'Ipatima byabaye hagati ya 81 na 96 niwe wari ku ngoma aza gusimburwa na Nerva Nerva nawe aza gukurikirwa na Traja watangiye muri 98 noneho kuko yakoze mu kinyejana cya mbere n'icya kabiri ubwo atangira noneho akarengane cy'isimuruna hari ijambo ry'Imana mwene data asomye noneho ku gice cya kabiri umurongo wa 8 ko yava 11 ngo ntutinye nuko ugiye kubabazwa iminsi 10 hari ba Kaisari bakongeje akarengane mu kinyejana cya kabiri n'icya gatatu iyo minsi 10 ntabwo yashushanyaga iminsi 10 ahubwo yavuyemo imyaka hafi 212 kuva mu kinyejana cya kabiri ijana kugeza mu kinyejana cya kane 312 hari akarengane gakomeye kaza guhagarikwa nuko Konstantino yihanye ariko noneho iyo minsi 10 hari umwami witwa Taraja ukaba umunsi umwe hari umwami witwa Adrian ukaba umunsi wa kabiri hari umwami witwa Antoine Lepie umunsi wa gatatu akaba Marc Aurele akaba umunsi wa kane akaba Septime Severe umunsi wa gatanu Alexandre Severe umunsi wa gatandatu noneho akaba Decius umunsi wa karindwi akaba Valerie umunsi wa munane akaba Aurelie umunsi wa cenda akaba na Diocletian umunsi wa 10 niyo minsi 10 hari abantu bishiraga mu itoro ry'isimuna rero bakita abayuda nyamara arabi sinagoye ya satani bazaga kwita abakristo mu itorero ariko ari abatasi b'igihugu noneho rero Yohana aravuga ngo ntutinye kugiye kubabazwa agahe k'iminsi 10 hari bamwe biyita intumwa muri mwe kandi atarizo ahubwo arabi sinagoye ya satani ntutinye rero wihangane wihangana akageza ku mperuka uwo ni uzarokoka uje wihangana ugeze ku gupfa nanje nzaguha ikamba ry'ubugingo itoro ry'isimuna ryabayemo akarengane gakomeye ariko ukuboko kw'Imana kumya kubana nabo ntibatezuka kugeza ubwo mu kinyejana cya kane abantu
basenga bari bakiboneka noneho ndi bukigiye kimwe harabazi za karengade mu gihe cha Diocletien no mu gihe cha Aurelien no mu gihe cha Valerien harabatwitswe kuitwa Polycarpe haruwitwa Ignace haruwitwa Perpetua haruwitwa Felicita abo bose nabahagaze bashikanye bahagara ku gukiranuka kwabo ntibatezuka abo rero nibo Yohana yahumurizaga ati mukomeze gushikama kuko unesha nzamwikamba ry'ubugingo ni ukuvuga ngo iryo torero rigeze mu kinyana cya kabiri aganyirengane karakongezwa noneho kugeza igihe byageze mu kinyejana cya gatatu cya kane ariho Constant umwami Kaisari umwami w'abami yihanaga asa naho hagaritse akarengane igihe gito twavuze noneho rero ibyitorero n'urufunguzo rw'itorero ubwo tuganire ku itorero rya Efeso kwari ukureka abakristo mu gihe cy'imperuka rero bakwiriye kwirinda kureka niba warihanye wari ukwiriye kwirinda kureka wari ukwiye kwirinda gusubira inyuma tumbere nk'abanyegiputa bari mu butayu bifuje gusubira mu Egiputa bifuje amafi n'amadegede bariragayo tumbere nk'igihe cisimurna abantu bamwe babonye akarengane gakomeye bagatangira kwihakana izina rya Yesu bagatangira kwishira mu bapagani ahubwo uje wihangana ugeze ukugupfa nanje nzaguha ikamba ry'ubugingo mwene data rero umwitorero uyu munsi wa none akarengane natwe karahari ahantu hose hari abantu haba hari amakimbirane ushobora kurenganywa n'abo umuryango ushobora kurenganywa n'abo musengana kuko Pawulo yaravuze ngo hari bene data b'ibinyoma b'abahanuzi b'ibinyoma hari n'abo musengana bakurenganya hari n'abo umuvukana bakurenganya hari n'abapagani bakurenganya ariko ibyo byose ni ugutumbira Yesu Kristo wemeye ukamenya ko azakurwadirira ukanesha ikirone igice cya mbere kirangiye mu izina rya Yesu Kristo amena musoje kumva icyigisho cya mbere tuzakomereza kugira ngo uzakomeze kumviriza ibyigisho bizaza bikomeza kuri Tavenshi Yohana nuko wakanda subscribe cyangwa ukanda sabone murakoze cyane turabashimiye cyane imana yemujeho umugisha amen.